Reka tugusuhuze kandi tuguhe ikaze wowe ukurikiye ikiganiro cyacu muri aka kanya. Tunashimire cyane mwe mwese mwiyemeje kudacikwa n'ibiganiro byacu. Turabizi ko mudukurikira muri ahantu hatandukanye ku isi. Turabashimiye cyane rwose tubikuye ku mutima kuko muri ab'agaciro gakomeye. Tukwibutsa ko niba ari ubwa mbere ubonye ikiganiro cyacu, ukaba wifuza kudacikwa n'ibindi biganiro byacu, kanda subscribe, ayo magambo atukura ubona iburyo bwawe, uraba wabigezeho. Nk'uko mubyibuka, mu kiganiro cyacu kibanziriza iki twasize ikibazo kigira kiti: "Ni gute umuntu wabaswe n'inzoga yafashwa?" Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe igisubizo cy'icyo kibazo. Nubwo abahanga benshi bavuga ko nta muntu wasabitswe n'inzoga ushobora kubikira, abenshi bemera yuko ashobora kubikira mu rugero runaka aramutse yiyemeje kuzireka burundu. Icyakora kugira ngo umuntu wasabitswe n'inzoga yemere ubufasha si ibintu byoroshye rwose. Kubera iki? Kubera ko we ubwe aba atemera ko afite ikibazo. Ariko rero iyo abagize umuryango bafashe ingamba kugira ngo bakemure ibibazo baterwa n'uwo wabaswe n'inzoga, amaherezo agera aho agatangira kubona ko afite ikibazo. Hari umuganga w'inzobere mu gufasha abantu basabitswe n'inzoga ndetse n'imiryango yabo wagize ati: "Ntekereza ko ikintu cy'ingenzi kuruta ibindi byose ari uko umuryango wikomereza ibyawo, ukibeshaho neza uko bishoboka kose. Noneho uwasabitswe n'inzoga atangira buhoro buhoro kubona ukuntu atandukanye cyane n'abandi bagize umuryango we." Ni inama nziza cyane rwose umuntu ashobora gushyira mu bikorwa. None se mu gihe umwe mu bagize umuryango yasabitswe n'inzoga, ubundi ninde wabiryozwa? Umuntu wasabitswe n'inzoga ashobora kugerageza kumvisha abantu ko umuryango ubifitemo uruhare. Gute? Wenda ashobora nko kuvuga ati: "Yabaye mwamfataga neza sinajya nywa inzoga." Iyo hagize rero abantu basa naho bemeranya nawe, baba bamutera inkunga yo gukomeza kunywa, ntabwo baba bamufasha rwose. Ariko nanone nubwo ibyo dukora bishobora kuba biterwa n'ibintu bitandukanye cyangwa se n'abandi bantu, buri wese muri twe, hakubiyemo n'abantu basabitswe n'inzoga, tugomba kwibuka ko buri muntu wese azibarizwa ibye, cyangwa se nanone ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Ni aha dusoreje ikiganiro cyacu rero, reka tugushimire cyane wowe wabanye natwe, naho ubutaha. Tukwibutsa ko niba wifuza kudacikanwa n'ibindi biganiro byacu, ukaba utarakanda subscribe, yikandeho ayo magambo atukura ubona iburyo bwawe, maze ubundi ubashe kugerwaho n'ibiganiro byacu uko bisohotse. Ibihe byiza rero, naho ubutaha, bye.